kabiri cy'umpamagaye ati ngwino uribagire. Ati hari inka nziza kandi nyinshi zimaze kugera ku gasozi k'icukiro. Ese Gatera ushingiye kuki uzitagishe? Ati Clever nta mutunzi uba inka yaba zicurira gucika. Gatera ni mukomera amashyi uruhanga ntabwo rwemeza. Hanyuma mubajije iby'ubwiza bwazo arambwira ngo nawe ndabona barazanye ubwanwa kandi ahaje ubwanwa ubwana buragenda. Ngezeyo inshuti z'umusaraba nsanga ni inka nziza koko uko Gatera yabivugaga. Ni inka zifite urwakana kandi rutanga icyizere. Ni inka narebye nsanga zifite impakamano n'uwaziragera ku manga usibye ko waca ari imirambi ariko zakwirwanaho intwari n'inyinshi nazo ni inkotanyi cyane. Ni inka nagezeyo ndareba nsanga zihuje ibara zose ari ibihogo bitose. Ni inka narebye nsanga zifite ubwari ntabwo zaciwe indinzi. Mubyeyi data ukabona data buja igihe cyazo nikigera zizatunga umukama. Nimba ari ziriya zo nazibonye zikwiye mushiki wanjye Karine mubereye umubyeyi. Ni inka mbadukuba turashimye.